Muraho neza, mbanje kuba nabasuhuza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye. Muri iyi minsi ntabwo twari turi gukora cyane bitewe n'uko twari duhugiye mu bintu byinshi cyane, ariko ubu nongeye nagarutse. Murabizi ko ubwa mbere nababwiye ku gihinde cya Bahubali, ndongera mbabwira ku gihinde cya Tiger Shroff igice cya gatatu, ubu noneho ndongeye ndagarutse mbabwire noneho kuri filime Jaat. Murabizi ko nayibakoreye ejo bundi muna murayikunze, ndavuga ati uwazazana aka episode ka kabiri kayo uburyo yashutinzwemo, kandi ikindi bavuga ko iyi filime ngo yinjije box office angana na miliyoni 136. Bagiye kubara ngo izashowe basanga bashoyemo miliyoni 85 z'amadolari. Ese bino bintu nawe urabyizeye neza ko iyi filime yabonye inyungu nyinshi cyane? Ibi nibyo tugiye kuganira rero. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana, wibuke no kuba wakanda like kuko biba ari iby'ingenzi cyane. Iyo tugiye kubana rero aracyari Kwizera Jean Dude. Byinshi cyane utigeze umenya kuri iyi filime ya Jaat. Ni filime abantu benshi cyane bakunze bitewe n'uko yari nziza cyane kandi n'uburyo yari ishutinzwemo neza nta kosa ririmo. Ibi ngibi byatumye abantu benshi cyane babasha kuba bayikunda. Ese kubera iki iyi filime yakunzwe cyane kandi n'abantu bayikinnye bakaba ari abantu b'abarakare barakaye cyane? Iyi filime tuzi ko harimo icyamamare nk'icyo bita Sunny Deol, akaba ari icyamamare kirenze cyane, n'undi nawe muba muzi cyane bakaba bamwita Ranatunga. Ranatunga aba ari umugabo w'umugome cyane ushaka kuzafata imitungo y'abaturage yose akayijyana akabatera ubwoba. Ariko uyu musirikare uburyo azamo ni ibintu biteye ubwoba cyane bitewe n'uko aba yigiriye mu cyaro agaca ahantu, yamara guca ahantu gari ya moshi kuko iba yapfuye akavuga ati reka ajye gufata akawunga ahantu kuko aba yishonjeye, akagenda akinjira muri ako kabari, ariko mu kakinjiramo asanga harimo abantu basa nkaho bafite ubwoba bahuye n'ihungabana. Rero ako kanya hinjiramo amabandi ya Ranatunga aje gusahura uwo mukecuru. Uwo musirikare aba yicariye ku ntebe ye, bakaza bagahutaza ibyo kurya bikameneka. Noneho yababwira ati munsabe imbabazi ko mumeneye ibyanjye hasi, kuko baba bazi ko ibyo byebe bifite umuyobozi ukaze cyane muri ako gace, nta muntu ujya ubakoraho. Rero biba ngombwa ko bamwiyemeraho. Rero abakubita bose ababwira ati munsabe imbabazi, uwa nyuma niwe wajya gukubita, yamara kumugira intere neza akavuga ati dufite undi udutuma, ati noneho ngo tugende mujye kumunyereka. Wari uzi ko aribyo byarangiye bimugejeje kuri Ranatunga? Ranatunga se byagenze gute kugira ngo bahure? Ranatunga ubundi tuba tuzi ko ari umugabo uteye ubwoba cyane kandi abaturage babubaha cyane. Ese ushaka kuzamenya part ya kabiri igice cya gatatu uko byagenze? Njyewe iyi filime nzakomeza nyikubwire mpaka irangiye. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri izi documentaire za filime. Nawe wakoze subscribe ni byiza cyane, kura na like. Reka mbabwire ati njyewe twari turi kumwe na Kwizera Jean de Dieu, mbabwira ati naho ubutaha mu gice cya gatatu.